n'uno mukobwa ndashaka ko ugenda ukamufata neza ntazagira ikintu abura hano urukundo kandi bira mukobwa n'uzamubangamire uhari uzani cyane nawe nese buriya mbwira uje imbere wicaye gutya ukamera gutya mbese none ikitwa makuru yose ndaza uwo yazane ndiro abantu na mama zina nta kibazo turumvikanye ngazi cyo mama I'm going to go to the house. Shabashyize umutima ku kazi pe natwe niko ratumutunga twagize ngo nitwabikora twenyine none nawe mushiki we byabayeho arambiye genda ncushubikana nese ubu koko meya burira n'umuvandimwe n'imyaka itanu koko ke nange numwe pe nese urumva atabikubwiye urumva ko yamushushubikanye nikura natwe tumutunze Okay. Bari gani me yari mu yukuzuye inshingano z'akazi. Nese witwa nde? Ngo twibera nje. Nitwa Jorge. Yitwa witranwa na Miss. Nta tari cyukize we. Nese aka twa Jorge. Kandi na Miss yitwa Jorge, rukumba nataba Miss. Ake na me yandi ni mwiza, babona ko bajya gusa. Ibyo nabikaze. Shama mama umbyeyi kabisa. Ake. Kwambaye nuko usabira bigaragaza ariko mwambaye neza ayo rakoze murasa neza ese uje kuba hano oya ntabwo nje kuba hano uje gukora iki nibyo njemo nyine tu ariko nyine bishobora gutinda ugatuma mpamara igihe kirekire ariko ntabwo nje kuhaba turi kubibona ntacyo turakwakiriye urakoze cyane ukisha gusa nyine ntuzatunga inape kubera iki se inaha urahazi inaha bindaya z'abagabo iz'abagore mbese ubwo rero umwana nkawe icyo kigurutyo shamva je ubagende utazarangira nawe abayinda none se ndayarabaze taba yego kosha natwe maze nukwihangana ibazo bayindaye ufite inzobe ingana icyo ese umwe muri sese Aha, ko muri icyo ukishaka. Akakubwiraga nyine bibere naho kugira ngo utazabona ibisaze byose ase wundi wanyune. Ni mu ntara ni naho mu mugi rihe. Okay. Reka nitegure ibindi turabiganira maze kwitegura ikibazo. Tugana mu gitondo. Maze kwitegura mu kanya. Okay, nta kibazo. Okay. Nitegura mwese. Sawa. Ruga! Kane boss! Ako Ruga! Kane boss! Uwaleja mwamaga nisho vunga. Boss! Yeri bose nandi gutunganya utuntu hari amushyira ku murongo bishyira ku mwanya bose nakwitabye yego none se uriya mukobwa wazanye ewana mwamushakiye icyumba kimeze neza fresh sha yesi bose abakobwa nibo bamujyanye kandi kumva nimba ajyanye n'abakobwa bagenzi be bamushakiye ahantu heza pe heza cyane gusa buri hafite aho nahumura Mvukuru igicucu bamushakiye ahantu heza rwose nta kibazo harahuma wahabonye se wibuka ukuntu bari abakobwa bateye nk'abasazi ariko se bose tugeze tuvugana ngo njye kuhanika kuko mbizeye urabamuhaye heza none se muri iyi nzu usibye mu cyumba cyanjye hari ahandi utagera bose naho umaye uburenganzira najyo pe uburenganzira bwo ntabwo ufite nagiye rwose akoruga uzakura rya Ufite icyucu
yonirebye no muri ibirahure by'abazungu mbona narakuze ariko bose gabanya ubucucu tega amatwumve uzi ikintu ngiye kugusaba subona uramukobwa ndashaka ko ugenda ukajya umufata neza ntazagira ikintu abura hano yego urukundo kandi biriya bikobwa ntibizamubangamire uhari yego yego ok none se bose ngira icyo nkubaza muteze amatwi ngewe nshaka ko nzamufata neza gute nkamufurira nkamugaburira nkamugusi nkamutamika akanabyibuha akamera neza noneho nikaba fresheri none se wikanze uriya mukobwa ari igitambambuga oya hari icyo bita kumufata neza ukamukubita icyo bita keya kuko niba nabitegetswe n'umuco cyakeka we icyo ngibyo ntabwo nigeze mbikubwira ese bose ku ruhu rwanjye bisa nk'ugwakanya aya madokima yawe n'agacitse ako ugira mu mutwe twuzuye haracanga mbona nitungiye umusazi hano ahagura rero avuge ngo tuzi umukomedi hano siri kuhabona kamera ku buryo uri gukina komedi eko bose uri mbizi yongose ceceka uri kunyicira akazi umva ukuntu bimeze ibyo mbwiye wabyumvise guhereye aka kanya kimuriye ko icyumba bamuhaye kimeze neza gishashe uri kumva kandi amashuka ameshe none si bose nsanze ajyanye ubwo kuko namenya nimba bifuze cyangwa bidafuze urabanza ukomange utamwinjirana gusa usanze yambaye ukuri wabigenza ute ukuri gucya bose buga njyewe unesha umutwe ariko bose ni ukuri ko imana ndi mu bantu ba mbere ushobora guta umutwe nkahita nkutoragura cyikoze umfasha kuruhuka mu mutwe kubera iyo siteresi idakora noneho ngaho ugendera rero nkomeze akazi ariko bose ntawe urimo ngora ni ukuri ko imana none se tekereza amagi cyangwa umureti ibyo bigeze mbikubaza ese bose yega gusa mbwiye gashya ko ushaka ko mugira neza se akamera neza nshobora kumutekera amagi cyangwa umureti gusa bose ntega amatwi rwose nkubwiye singiye kukubeshya kabisa nanjye rugara nawe ati ndi rugara neza ikizubazuba bose umwe niwe utaka zubuze ariko asohoke mu muryango izuba nihita mumurikaho akaka nka diyama do wari igihe ubona nishimye turi kuvugana ukagira ngo hari ndi mugenzi wawe ukanyifataho ubwambo bwose ubu mbanaguhaye umwanya ukidoga ukayasuka ye ibyo ntabwo ari byo nimba naguhaye umwanya mfite icyo nzakubwira byo cyumva uhita usubira mu kazi aho mvugiye uriya ni umwana ufite kuvuga icyo ashaka najya kubwira ngo nshaka icyayi kirimo ikawa nicyo uzajya umuha ngaho ugire usubira mu byo wari uriye bose ngira akandi gatoya gusa kamwe mubaza kavuga ugenda none se bose icyazajya asaba cyose nzajya nyimuha nansaba ko no kumutura koko nzamuterure koko bose mvuga vimbere vimbere genda ntabwo nakubwiye ngo uriya ntabwo ari igitambambuga uramuterura se ntamaguru agira ariko si bose regarusha icyo ashaka cyose uri kunyereza mwese bose ururabyo si bwiza ndugumishije hano aricyo ujya utwaye ngaho rure kugende ugabanye amagambo bose ufite icyaka si basi nongera nkuzanira amaso ibi ni ibiki iyo ugeze hano hari ibintu bikuzirika mu maguru kugira ngo utagenda bose rwose ntabwo zirimo ariko hano wagira ngo hari inzara ati iyo turi kumwe anumva njye no kukuva impande byanangura aho cyo bugiye ni mu kenera ngo njyanwa amaga bose ariko nifuza ikintu kimwe tugasangirira ku meza tukaganira bakubwira uburyo nanjye kuba umuntu w'umugabo genda tuzabishakira umwanya wabyo ariko uyu ntabwo ari umwanya bose ariko jori meragira umugore nshya wapi nawe nta n'uwo yigeze reka ubwo birashoboka kubera igeze mwese ko ntako ntagize ngo ndebe ko yankunda ariko akaba yarabyanze yagukunda umva nta gakungu k'abakobwa yageze agira ubwo se ni gute yagukunda kandi ukuntu uba wicaye byonyine nicaye gute uba wicaye nabi nyine umuhungu muzima ntiyakunda umukobwa nkawe ako jori basize urabinyemere uzamunyingingira neza njye namushyiramo ibitamurimo gusa nyine nzagerageza ndebe uzi buriya jori nta kintu kimwe ntakoze
kunde komeye yankunda niyo mpamvu siba wicaye gutya kujuri nantu kwigiye umuturage uzanicaye nabe nese buriya mbwira uje imbere wicaye gutya ukamera gutya mbese none mana yanjye shamba ngira ngo ndiye ko yankunda nuko yabyanze shamba ndareba ngerageze pe gusa nakizere nago cyakora iyo bwabaga ndagerageza hakuruze ukuntu meya mukunda kiyomimi rwose ndetse kuba wicaye nabi akuri kubona ari nabi reba ukuntu uba wicaye umva mimi mbara ubu mbaye amaguru ujye wicara nk'abari b'u Rwanda akujore wagiye uragabanya ubuturage mpagira ngo nireye ko meya yankunda nawe sinzi ibyo urimo urahora asa none se none katagukunze niba uba wicaye gutyo ubona ari byo byiza katagukunze se njyewe cyo nkubwiye cyo umva ari umunyinginge sibyo ndamwinginga ari kugerageze pe iyo myicarire yawe n'imyambarire yawe nago umva nago mbikunze habe na gato nawe wigira umuturage nago ndu umuturage mbaye ndasungura nange nambaye nabi sha nawe nuko ari kabutura ariko nawe nawe banze utwika ariko njye nubwo nakwambara ijipo igeze hano sinakwicara nkawe nako kuntu ba wicaye eh narumiwe shana iba birenze urukundo nta kintu utagukoresha uzi no gukunda utagukunda eh nyimvuri gwa mwishyama love ya gusajeje wirwa wani tamata ko wabwa tarajene eh none umubyeyi wakubyaye gusa mugane yarago hagorwa ikise ese nka mawe ndaje hano agasanga wicaye gutyo none imbere ya meya mana yanjye sibo yavuga ngo iki yabyakira uko bibonye none yakora iki yarari gushisha gusa nta birenze manye ndibuze ko umubwira numve ariko rugara ndakwitabye ngawe ndakarira sibyo nubwo wenda twashwanye ariko dushaka kumvikana nk'abantu bakuru sibyo nubwo udasiramuye nabimenye sibyo nzemera nguhe ariko unekere uriya mukobwa ikimugenda buri kimwe uko agiye toy uko agiye dushe muri saro hose unekere ikimugenza sibyo nzemera ngo yego ndabishimye ko uri kuvuga ngo uzongera umwe ubwo uragira ngo nzagire maze ni ugeraho ugiye kuma ehita igira ute utikuramo ngo havi oya rwose mva nzakureka widagadure ndabizi ikibazo ufite nzakureka widagadure rwose ariko umpa amakuru ndakeneye uriya mukobwa yanteye ubwoba ndi kubona ashobora kuba yabeshye narabamenye rero narabamenye muri shitani ko wambwiye ko ufite icyo upfana na meya uriya mukobwa yabonye umunsi cyangwa ari kutubeshya reka nkubwire ayo makuru ntiyongere kuyambaza uba mfite icyo mpfana na meya abajanuro ntabwo nguye kubabaza ngo mpfane iki na meya kandi ujye umpa amahoro nyine ariko nizere ko ubyemeye byemeye se njye ntabwo napfa kwemera ibintu byawe umwanya wajya kumva ngo kubera ko udasiramuye ngo kuramo ukansohokana hanze mukanya ukongera ukavuga ngo kuyu ngo gira gutya ariko suzi njye byarambabaje byarakubabaje ariko nanjye narababaje sibyo njombagura warangiza ukavuga ngo njye naragupfuye ndemera njye gushaka na Jirete harabahasa do hari kunye ako hareba uko harabahasa reba ariko rugara reba do harabahasa nka hano do humura nawe ndagusoma sibyo mbwira wowe twumvikane nyine twumvikane dirive dire wowe ugende umuneke umenye ikimugenza hano mu gipangu kwa meya kubona ko yari njye na mimi twenyine kubona haje undi muntu mwamenye ikimuzanye wowe ndabizi urabishaka sibyo njye nzaguha widagadure nushaka ubusunika gutya nk'umuzima nzakwereka oya nzanakwereka uko babigenza kandi n'umupira nk'uko ni nza gutya nitabatuye akunzwe ibyo nyine nzanakwereka n'ibindi ku buryo ntawe uzongera kugira ngo ugiye kugira ngo uhite mbyemera keretse umaye mu kanya oya nyine wowe mba mbwira ariko nyuma ari iby'ejo ngareka twumvika sibyo wowe genda unzanire amakuru namubonye mu gitondo yinjira nibwo muheruka nunzanire amakuru uyu munsi turi saa ngahe turi saa munani nunzanire amakuru saa kumi n'ebyiri saa munani tuba turi mu buriri ariko shaho urashukana saa moya buri muntu wese araba ari hano ndaba nagiye mu kikoni ndi guteka ndi kwihangayika ntacyo sibyo ugiye gutara amakuru saa moya uri mu gikoni uri kumva noneho surya amahajya saa yine nyine ndangije gushyira ibintu ku murongo aha tumaze kurya twahaze mbese uraba uri gukaraga ifiriti
n'amanyama yose uba wariye mu gikoni. Savuye ko ntacyo urabigabanya mama. Kwavuze ngo nanenye ngongo njya makuburira bubisi bwo. Oya ntacyo basuze uze mu bwange ndabana nataguye amaso. Muya sanga ninje mu gikobwa cye mu cyumba cye cye mu cyumba cy'abakobwa be. Reka sinshaka gusuza mu cyaro. Okay ntacyo. Sibyo? Mfite matelevizi hariye. Nimburara mu buriri bubi kandi nawe ukaba wumva ari bubi ntacyo ndaguzuma. Kubera ko rero noneho ntago ari bumenye turacunga mira yajyanye ndagusanga mu cyumba sibyo? Ubwo rero uyihambire uziyikoreye kubera ko ushaka nanjye ko nkutumira deal rangiye ubihize yikoreye uyirambure hasi umeke ndangiza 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 ni bidagadu nese uhagirara hasi ibyo ntago bikureba ntago ngambira ariko ntacyo ndaza nyizanye ubwo turahura ufite amakuru. Nanjye mfite matera. Ngiye ku rwose. Ngiye kubikugiramo. Kuzagira kandidagature wenda nka gatanu ku munsi. Oya ntari bo numpa makuru. Nta kibazo ngendire ndimara. Sawa rero. Nuri kumba nase. Kuko nana ruhashe ntari bimaye. Nudutura umunani nategura. Ntabwo nkundi by'amaturungo ku munsi. Aha ku munsi ntacyo. Sibyo? Upfa kunzana amakuru ashyushye afatika. Rwose ndayashaka. Atana kuzana ngongo yagiye ngo yicara ngo mu ntebe ngamusanga hari. Aya ibyo ntago yo. None aho ingenzi. Ubona mwishinza mwishinza. Naho yaba ari guseka rwose uko yabaseka kose nge makuru ikitwa makuru yose ndaraza. Eh, ubu yazane ndiro abantu namamaze. Nta kibazo. Turumvikanye ngaze cyo. Noneho kugira ngo nge ni uko kare. Abose ne mu nyingi za mabere kugira ngo ndiye kutazamesha. Shura bishaka. Ngareka ngo. Oya ninge ura gusoma. Oya nanone tuba tubyishye. Ni mu byanze mbira mbyihorere. Nga ntacyo gukora. Oya wabo ntutse nasenge hari cyo ampaye nisinge kugushakira amakuru oya nyine genda wowe cyahani hute ako nawe nkamuye ihute nyine genda turahura sanga he oya manzu mbiye turahura sanga he saa 12 kandi waba uri mu kazi saa 4 hano nizere ko ihute mwana ihute mu kazi Suzi garuka aya shanda kagwa ninjye ndagwa n'utumwa ariko genda rukugire sajya kuneka igihe kiri kugucika Suzi aho ndi ari njye avuze bamubwire sinye bamubwire oya ndakagwa ariko sinagusezanyije se hano ko nemeye aha naha ni mugoroba uri kagengera aya ndagenda genda ariko Suzi genda turahura Suzi ndahari kumura ndahari ajye kuyaneka iruka ariko nditakatura nyaruka umva nawe sinabyemeze Sezana ni sezana nyalo.